Showbiz News Rwanda. Ndabaramukije kandi ndabasuhuje aho muri hose hagiye hatandukanye. Vestine urimbana na Dorcas yakorewe ibirori byo gusezera ubukumi. Ishimwe Vestine urimbana indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana na murumuna we Kamikaze Dorcas yakorewe ibirori byo gusezera ku bukumi abenshi bazi nka bridal shower. Ibi birori byabaye ku mugoroba kuri iki cyumweru cya 22 Kamena 2025 byitabiriwe n'abagore n'abakobwa b'inshuti ze za hafi. Uyu mukobwa rero yakoze ibirori mu gihe mu minsi ishize yatangaje ko azarushinga n'umunya Burkina Faso Idriss Ouedraogo ku wa 5 Nyakanga 2025. Kuri ubu yanamaze kongera izina ry'umugabo we mu yakoresha ku mbuga nkoranyambaga aho ngo basigaye yitwa Vestine Ouedraogo kuri Instagram. Ku wa 5 rero ku wa 15 Mutarama 2025 nibwo mu buryo bwatunguye benshi Vestine yasezeranye imbere y'amategeko n'umukunzi we Ouedraogo mu muhango wabereye mu murenge wa Kinyinya mu karere ka Gasabo, ariko ukaba mu banga rikomeye cyane. Ngaho nguko rero Vestine dukomeze tumwifurize imyiteguro y'ibirori byiza by'ubukwe kubera ko ni intambwe ikomeye agiye gutera, ni intambwe ikomeye tugomba kwishima. Ariko nanone ntabwo ari yo nkuru nashaka kuvuga, ahubwo twagira ngo tugane kuri mubyinnyi mpuzamahanga ishimwe wamamaye nka Titi Brown avuga ko urugendo rwe mu kubyina rumaze imyaka 15 rufite byinshi ruvuze, ariko rukaba rufite urwibutso rukomeye kuri ngabo Meta Jobat cyangwa se Meddy, umuhanzi wamwishyuye amafaranga menshi bwa mbere akimara gutangira career. Mu kiganiro cyari n'abanyamakuru Titi Brown yavuze ko Meddy ari we muhanzi wa mbere wamwishyuye akayabo k'amafaranga nyuma yuko bari bamaze gukora mu myiteguro y'igitamo cyo kwita izina cyabaye muri 2019. Ati niwe muntu wa mbere wampaye amafaranga menshi, bwari ubwa mbere nari nsinye 600. Umusore watangiye kubyina ari mu tsinda rya drama avuga ko impamvu yamwinjije muri uwo mwuga ari umukobwa yakunze, ariko uko imyaka yagiye hita yabigize umwuga abikomozaho nko kurengera umuryango yakuriyemo wiganjemo abana benshi. Titi yavuze ko rero yakoranye n'abahanzi batandukanye, ariko Meddy yamusigiye urwibutso rutazibagirana bakoranye nyuma yaho Titi akoze imbyino zigaragara mu ndirimbo ya Meddy na DJ Pauline akishyurwa 200,000. Mbere y'igitaramo cyo kwita izina cyabereye muri Becker Arena cyari kirimo umuhanzi w'icyamamare neyo Meddy yifuje gukorana na Titi Brown amamagara amubwira ko amukeneye mu gutegura imbyino azakoresha ku rubyino. Avuga ati yambwiye ko azaza kurimba muri cya kirori, ambwira ati unsange Papyrus. Twarahuye rangene n'amafaranga yo kwishyura moto, twaganiriye ku myiteguro anansaba ko nabona ababyinnyi 15 nashaka ababyinnyi 15. Nyuma yo kumvikana Titi yahise atangira gutegura itsinda ry'ababyinnyi bafite ubuhanga riza gukora imyitozo ryimbitse. Nyuma Meddy yakuwe ku rubyiniro ku munota wa nyuma kubera igihe cyari cyageze ngo niyo yaririmbe. Titi yavuga ko ubufatanye bwabo bwari bufite agaciro gakomeye mu rugendo rwe. Akomeza ati nari maze imyaka 5 mbirimo, ariko sinari narigeze nishyurwa ayo mafaranga. Hari aho nabagana arabyinnye bakama 20 cyangwa se 50. Yongeraho ko nyuma yaho yongeye gukorana na Meddy mu kindi gitaramo gikomeye cyabereye muri Becker Arena aho Meddy yataramiye hamwe na Pantracking, umuhanzi ukomoka muri Nigeria. Titi Brown yasoje avuga ko Meddy atari we muhanzi wenyine bakoranye, ariko ko ari we wasize urwibutso rudasanzwe kuko yamugaragaje agaciro k'akazi ke akamwishyura mu buryo butari busanzwe muri icyo gihe. Titi Brown yatangaje ko Meddy ari we muhanzi wamuhembye amafaranga menshi nyuma y'imyaka 5 yari ishize atangira urugendo. Ngaho nguko rero ni Titi Brown. Kuri uyu mwanya rero Meddy we akaba agiye no gukorera igitaramo gikomeye cyane yari muri USA, aho azakora nk'umuvugabutumwa kandi agakora n'umuntu uri kuririmba indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana. Igitaramo rero navuze ku mugoroba y'ubu buryo ari igitaramo kigiye gukoramo uwo bita Kevin Kade, kikaba kigiye gukoramo uwo bita The Ben, kikaba kigiye gukoramo uwo bita Element L, ariko kandi nanone andi makuru avuga yuko uwo bita Intore Masamba we yamaze kugaragaza yuko atazitabira kiriya gitaramo cya Rwanda Convention USA. Nuko rero bimeze, reka nzi inkuru nundi twahita tuyigarukaho twumve ku bantu batari bahari nyine bayumve bumva uko byagenze. Ndabakunda cyane, nitwa Flores, ukore subscribe na follow, share out. Nizere ko mumeze fresh cyane aho muri hose hagiye hatandukanye. Ambasade y'u Rwanda muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yatangaje ko mu bahanzi bazitabira ibikorwa bya Rwanda Convention USA hiyongeremo producer Element L n'umuhanzi Kevin Kade. Abahanzi bakabiyongere ku rutonde rw'ababa bamaze gutangaza
gutangazwa barimo The Ben, Masamba, Intore ndetse na Meddy. Bayikaze rero ni Showbiz News Rwanda. Jye nitwa Flores, ukore subscribe kugira ngo utazajya ucikwa umunsi ku munsi. Ariko kandi uribuka ko nabwiye inkuru y'ukuntu ingu Kevin Kade yarategerejwe muri Iwacu Muzika Festival M10, ariko ubu ngubu akaba yategerejwe nanone muri Rwanda Convention USA, ahagiye gusanga The Ben. Ibingibi bizahuzwa bite? Ese ibitaramo byombi azabikora cyangwa se hari kimwe azata mu bigori? Ibingibi rero byatangaje kuwa gatandatu tariki 21 Kamena 2025 ubwo Kevin Kade yarerutse kubwira abanyamakuru ko afite ibitaramo biteganijwe muri Amerika ndetse no ku mugabane w'Uburayi muri aya mezi, ariko hari ikibazo cy'uko atari yabona ibyangombwa. Amakuru yagira ku banyamakuru avuga ko Kevin Kade na Element bamaze kubona ibyangombwa bibemera kujya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho bazitabira Rwanda Convention yose izabera mu mujyi wa Dallas, Texas kuva tariki ya 4 kugeza iya 6 Nyakanga 2025. Aba bazahurira ku rubyiniro na The Ben bakoranye indirimbo Sikosa, byitezwe ko izaba imwe mu ndirimbo zizishimirwa cyane muri iki gikorwa. Ariko kandi nubwo bimeze bityo, Kevin Kade ari ku rutonde rw'abanzi bazarimba mu bitaramo bya M10 Iwacu Muzika Festival biteganijwe gutangira kuwa 5 Nyakanga 2025 mu karere ka Musanze. Bivuze ko Kevin Kade nyine atazabasha kwitabira iki gitaramo kuko bizahurana n'ibiri kubera i Dallas. Yari kuzakura amafaranga menshi, ariko kandi nanone kujya gukora hanze nibyo birimo inyungu kurusha kuba yakora mu Rwanda. Ariko nanone bikabigaragaza icyo nakita unprofessional kuba yari yasohotse nyine kuri liste we, anyuma akaza kubona ko abonye indi opportunity yo kujya hanze agahita akatira abo mu Rwanda akavuga ati ngiye gutamira i Dallas muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ariko nanone natubwiye muri comment, urumva wowe ari wowe uri nk'umuhanzi uriwe ukabona amahirwe wari ufite igitaramo gisanzwe mu Rwanda, ariko isubona amahirwe yuko bagutume mu kindi gitaramo n'ubundi kirabera muri Amerika, wakomeza ukaguma mu Rwanda cyangwa wajya hanze naho ukajya kwagura umuziki? Uratubwiye igitezo cya muri comment. Hari amakuru avuga ko Kevin Kade ashobora kongera kurimba muri Amerika ndetse no mu bindi bitaramo mbere yo kugaruka mu Rwanda gukomeza ibikorwa bye harimo n'ibya Iwacu Muzika Festival. Bivuze ko ku rundi ruhande Element nawe agiye kujya muri Amerika mu gihe urujijo kiri rwose ku mubano we na societe 155 AM ari kubarizwamo ubu ngubu. Uyu mubano rero maze iminsi ushyizwe mu maboko y'amategeko nyuma yo kutumvikana ku bijyanye n'ijanisha ry'amafaranga ava ku ndirimbo yakoze ku bahanzi bagiye batandukanye. The Ben we wari umaze iminsi muri Canada ariko yamaze kujya muri Amerika ubu ngubu, aho yitegura guhura ku rubyiniro na Meddy inshuti y'amagara. Meddy biteganijwe ko azasoreza mu Rwanda muri Rwanda Convention yose mu gusoza iyi gahunda, aho azabaririmba mu gice cyahariwe kuramya no guhimbaza Imana. Ijambo ry'Imana muri uwo muhango rizatangwa na Apotre Dr. Paul Gitwaza. Rwanda in USA, but fresh on lineup. Element and Kevin Kade are performing at Rwanda Convention 2025 in Dallas. Get ready for a live performance of Sikosa with The Ben and more. Jewelry for up to 6 evening convention. Say that registration is required. But ngiyi noneho list imeze fresh cyane abahanzi bagiye kwitabira. Element Kevin Kade nabo bagiye kurya muri Rwanda Convention 2025 muri Dallas. Mwitegure rero iyi performance ya Sikoza n'indirimbo izatwika, aho The Ben nazaba ari gukorana n'aba bahanzi kuva kuri enye kugera kuri 6, aho bizaba muri Irving Convention Center. Ati mukomeze mu booking amatike. Ambassador Rwanda yo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika niyo yatanze itangazo nyine ivuga ko abahanzi bazahimba mu bikorwa bya Convention USA hiyongeyemo abasore ukari babiri. Kevin Kade agiye kujya muri Amerika mu gihe n'ubundi bitaramo bya Iwacu Muzika Festival byari kuzatangira ku itariki 5 Nyakanga 2025 bigatangira mu karere ka Musanze. Element we kandi agiye kujya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika asize umubano we na societe akoreramo utameze fresh cyane. Ubwo bivuze ko ino muhanzi ngabo Richard uzwi cyane nka Kevin Kade yamaze kwikura mu bitaramo bya M10 Iwacu Muzika Festival 2025, aho n'ubundi yarategerejwe kurimba mu byumweru 7 bikurikirana. Showbiz News Rwanda.